Action. Coach, match irangiye mutakaje ibitego bibiri ku busa, ni ihe reaction yanyu byagenze gute? Bose bari hafi yanuze. Kuri Kiyovu batwibye penalty. Nanone umunsi meme chose. None se uyo yo football turimo turajyaye. Birasa nkari match ya gatatu mu buryo bwe uruyu tishimiye imisifurire ndibuka match ifungura ya Kigali hano. Match ya Kigali jondi kuri Kiyovu ni iyi match. Coach, na nijoro byagaragaye kuri match ya Rayon Sports na n'ikipe ya Gasogi. Ikibazo cy'imisifurire muri championnat muri kubona ari ikibazo kiri kuhica umupira. Ni ikibazo gikomeye cyane kuko bo bafite ubudahangaro. Nta kintu babakora niho haheza sanction ni deux semaines trois semaines ukwezi kumwe basi ariko ekipe bayatakaje ibintu byinshi hari dépenses ekipe yakoze hari energy tuba twatakaje turimo turitoza kugira ngo dushake amanota ariko bo babikubana zero ibyo byose sasa ibyo nago ntago ari byiza bikosoke nibitakosoka umupira wacu urimo uragana babi kuko abantu bagomba gufasha umupira wacu gutera imbere n'abasifuzi barimo ariko nibakomeza kudusifurira gutya umusifuzi igitambara aragifata akakigira ice neza kubera icyo atakigira ice abandi bose akagishyira uruhande rumwe ntago ari byo tumaze kwanga ariko dukine umaze kumumenya ibitego bibiri yabibonye mbere na mbere igitego cya mbere mbere y'uko kiba penalty yari urje ariko yabyirengagije hanyuma koke mu kibuga tukabonye bakinnyi harimo Isa harimo John Musasi ndetse na Victor Mude bari hanze bafite ikibazo cyangwa ko batari bari barwaye bamaze igihe kinini barwaye n'amavu bari gukina barwaye kugaruka mu kibuga wenda bazagaruka fase retour kugeza amagenda ya Victor ni utangiye imyitozo yoroheje boroboro wenda bose bazaboneka muri fase retour hanyuma nubwo wenda mu gishyirane cya Marina ariko muri rusange kuba ko fase ya Espoir yagenze ite muri masere muri make kuri njyewe yagenze neza nk'umutekinisiye yagenze neza ariko hari match twagiye dutakaza bitewe bitavuga uko ngo twayitakaje kubera kuwenda kunanirwa gukina hari match twatakaje nk'ubu ya Kiyovu yo tuza kubona iriya penalty twari kuba twatsinze igitego cya kabiri hanyuma noneho tukamenya uburyo kuko directement hari buriya arama action aba muri nuze cyangwa se hari iminota iba muri nuze umuntu akava muri match yego iyo tuza gutsinda igitego cya kabiri simame ko Kiyovu yari kugira uno munsi turimo turatakaza amanota kubera abazifu ntabwo dutakaza kubera twarushije tuba twakinye twagerageje ariko hari izindi parametre izindi anje zirimo z'imusifurire itari myiza urumva rero icyo gihe iyo watakaje basi ntakundi kuko nta bundi bushobozi twavuga ubushobozi bwacu ni gutya tu ntakundi hari abakinnyi murongeramo ku isoko rifunguye ibyo turacyabitekerezaho tuzabigana dusoza coach urebye mu mikino icumi ibanza kuko ubu musoje umukino wa cumi na kane hari hasigaye umwe w'ikirarane hari ukuntu mwasaruyemo amanota cumi na ariko muri iyi ine ishize mufite minota rimwe nta gitutu bibashyiraho nk'abatoza nta gitutu na kimwe kuko turacyafite igihe turacyafite ekipe turacyafite umwanya wo kubikosora turacyafite izindi match zigera kuri 15 hari igikombe cy'amahoro tuzagikina nacyo dufite umwanya wo kubikosora kandi bizagenda neza.